Bakristu bavandimwe tugeze kwa gatatu w'icyumweru cya kabiri cy'igisibo, dore amasomo tuzirikana uyu munsi. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 18, umurongo wa 18 kugera kwa 20. Abanzi banjye baravuga ngo ni Moze, dutegura imigambi mibi irwanya Yeremiya, kuko nitumara kumwigizayo ntituzabura abandi bahereza bitambo ngo batwigishe itegeko ry'Imana, n'abashesha akanguhe ngo batugire inama, cyangwa abahanuzi ngo batubwire ijambo ryayo. Uhoraho, ndakwinginze ngo ntege amatwi kandi wumve ibyo abandi bavuga. Ese inyiturano y'ineza ni inabi? Bo baranshukurira urwobo ngo ngwemo. Ibuka ukuntu naguhagaze imbere mbavuganira kugira ngo bakureho uburakari bwawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi tuzirikana uyu munsi, Zaburi ya 31. Mana yanjye unkize ugire impuhwe zawe. Ngobotora mu mutego banteze, kuko ari wowe imbaraga zanjye. Shyize ubugingo bwanjye mu maboko yawe, ni wowe unshungura Uhoraho Mana nyakuri. Mana yanjye unkize ugire impuhwe zawe. Numva rubanda bamvuga nabi ngo yaciye igikuba hirya no hino, nuko bishyira hamwe barankumanyiriza, bajya imigambi yo kuncuza ubugingo. Mana yanjye unkize ugire impuhwe zawe. Ariko ndakwiringiye Uhoraho, ndavuga nti Imana yanjye ni wowe. Ibihe byanjye biri mu kiganza cyawe. Ngaho rero ngobotora mu maboko y'abanzi banyibasiye. Mana yanjye unkize ugire impuhwe zawe. Ivanjiri turayisanga kwa Matayo, umutwe wa 20, umurongo wa 17 kugera kwa 28. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yezu akaba arazamuka yerekeza i Yerusalemu, ashyira ab12 ukwabo, maze ababwirira mu nzira ati, dore tuzamutse tujya i Yerusalemu, maze umwana w'umuntu azagabizwa abatware b'abahereza bitambo n'abigisha amategeko. Bazamucira urubanza rwo gupfa, bazamugabiza abanyamahanga kugira ngo ashinyagurirwe, akubitwe, maze abambwe ku musaraba, ariko ku munsi wa gatatu azazuke. Nuko nyina wa bene Zebedeyi asanga Yesu ari kumwe n'abahungu be bombi, arapfukama ashaka kugira icyo amusaba. Yesu aramubaza ati, urashaka iki? Undi aramusubiza ati, dore aba bahungu banjye bombi tegeka ko bazicarana nawe, umwe iburyo undi bumoso mu ngoma yawe. Yesu arabasubiza ati, ntimuzi icyo musaba, mushobora se kunywera ku nkongoro ngiye kunyweraho? Baramusubiza bati, turabishobora. Yesu ati, koko muzanywera ku nkongoro yanjye, naho kwicara iburyo n'ibumoso bwanjye sinjye ubitanga, n'ibyabo Data yabigeneye. Abandi 10 babyumvise barakarira abo bavandimwe bombi, nuko Yesu arabahamagara arababwira ati, muzi ko abahawe kugenga amahanga bayagenga uko bashatse, kandi ko abatware bayo bayategekesha gahato. Kuri mwebwe rero si uko bimeze, ahubwo ushaka kuba mukuru muri mwe niyigire umuhereza wanyu. Uzashaka kandi kuba uwa mbere muri mwe azihindura umugaragu wanyu. Ni nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe ngo bube inshungu ya benshi. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Tugeze kuri uyu wa gatatu w'icyumweru cya kabiri cy'igisibo. Mu isomo rya mbere tubonye umuhanuzi Yeremiya wibasirwa ariko agatakambira Uhoraho.
Ivanjiri tubonye Yesu Kristo asobanura inzira azamuka agiye Yerusalemu akababwira n'ikimujyanyeyo nta kindi ni Yesu waje kudukiza icyago ndetse n'urupfu kugira ngo atwereke inzira tuzanyuramo kugira ngo tugere mu bugingo bw'iteka. Bavandimwe, umwana wa Yesu na Bikira Mariya ntajya atana n'imisaraba. Imisaraba duhura nayo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Reba Yeremiya witangiye Uhoraho agakorera abayisiraheli amanywa n'ijoro akabigisha agatakamba kugira ngo Uhoraho abakureho uburakari bwe yari abafitiye, ariko ngaba batangiye kumugambanira, intungane igiye kwibasirwa. Mu isezerano rishya Yeremiya arashushanya Yesu Kristu, nawe abaherezabitambo ndetse n'abafarizayi bagiye bagambanira bagashaka ibyaha bitariho kugira ngo barebe uko bamwiyenzaho, barebe uko bamutotiza, barebe uko bamwica. Ariko Yesu abwiye izi ntumwa za 12 ibigiye kumubaho. Mu gihe Yesu arimo abasobanurira, reba uyu mubyeyi urimo asaba imyanya, asaba ibyicaro, mana yanjye. Natwe ariko mu buzima bwacu bwa buri munsi hari igihe tuzana imiteto no mu bikomeye, ugasanga turimo twisabira ibintu bitagezeho bishingiye n'ingoma y'Imana, ariko nabyo bifite igisobanuro turaza kumva. Yeremiya tumugarutseho rwose ntacyo yishinja, atakoze, ntawe yagiriye nabi, ariko ngaba barimo baramutoteza. Mu buzima bwacu bwa buri munsi zengurutse amaso urebe mubo mubana, urebe mubo muturanye, byanze bikunze ushobora no kuba ntacyo wabatwaye, ariko bakakwibasira bakakugirira neza. Ese bakristu bavandimwe, mbibariza akabazo, ubundi ubugira ngo Yesu wamufasha gutwara umusaraba ninde? Uragira se ngo ajye kureba ba bapagani? Uragira se ngo arebe ba bandi batigeze bamenya Imana? Uragira se ngo arebe ba bandi batazi ubukristu icyo ari cyo? Ubwo bubabare iyo misaraba uheka nufatikanya na Yesu kuyitwara, ukamuga ati Yesu dore ndimo ndababara, Yesu dore imisaraba nikoreye, byanze bikunze uzagera kwizuka, uzagera mu byishimo bidashira, ibyaha ndetse uzavamo mu bugingo bw'iteka. Mana yanjye nkize ugiriye impuhwe zawe. Kandi rero mbabwira, impuhwe z'Imana ziratuzengurutse, ntusigire na rimwe winubira ibigeragezo. Mutagatifu Leonsiya, amateka ye atubwira ko Leonsiya yabayeho ari umuntu wubaha Imana, yarasengaga rwose akumva birimo akagira ibyishimo, akavuga ati Yesu nta na rimwe nzigera nkujya kure, Yesu ibyishimo byanjye ni wowe. Leonsiya nyuma y'igihe kinini yaje kurwara, ararwara pe, ararwara, arababara, ahura n'ibigeragezo bitandukanye bigeraho yinubira ububabare, aravuga ati ariko Yesu ko nagusenze koko, Yesu ko nagukoreye, Yesu ko nakwamamaje koko, ubu ngubu ni ibingibi ngize. Leonsiya yaje gucika intege, ahagarika no gusenga kuko yumvaga ko wenda niyo Mana yasengaga itabaho. Yesu rero yaje kumubonekera aramubwira ati Leonsiya, Leonsiya, tikarame, Leonsiya, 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 mu bantu bose babaho ku isi nararebye mbona ari wowe ushobora kumfasha ububabare. Reba uko umeze winubye, ariko nagahwa kamwe nakuye kuri cya kizingo cy'amaba bantambirije, ndakaguha kugira ngo umfashe ububabare. Leonsiya agahinda karamwica, aravuga ati Yesu nuko byagenze, Yesu mbabarira, ntago nzongera, ngiye kwihanganira bune ububabare, byibuze ngo ufashe kwihanganira ubwo bubabare wagize, ndetse ukigera kubera ibyaha byacu bitabarika, kubera abacu bakugambanira kandi bakubambye bakagutambira ikizingo cy'amahwa. Leonsiya rero agaruka ku isengesho yihanganira ububabare yari afite n'uburwayi. Igihe cyaje kugera rero Yesu aramugendera aramukiza, Leonsiya agira ibyishimo. Bakristu bavandimwe, nyuma y'ibitotezo, nyuma y'ibigeragezo, iyo turi kumwe na Yesu byanze bikunze turatsinda. Ndagira ngo nkwihanganishe wowe urwaye uburwayi, wowe urimo urababara cyane, wowe utangiye kwiheba, humura Yesu arahari ntabwo yakwibagiwe, ariko ubwo bubabare bwawe buha agaciro muri Yesu Kristu. Iyo isaha igeze atabara n'ingoga. Bakristu bavandimwe rero, kigiye cy'igisibo kandi kitubera igihe cyo guharanira ubukungu butazigera bushira. Duharanira ibyicaro bitazigera bishira mu ngoma y'ijuru. Bisaba rero kubiharanira, bisaba kumesa amakanzu yacu mu maraso ya Ntama. Yesu rero dukoranira urugendo nawe tugana Yeruzalemu, nk'uko yari ukoranye na za ntumwa 12. Uyu mubyeyi rero ikintu yasabiye bari abahungu be Yakobo ndetse na Yohana, mwe kwicara iburyo undi bumoso, mu by'ukuri ntiyarazi icyo avuga.
Ariko ku cyumweru cyashize twabonye Yesu, tuvuga ngo Yesu yihindura ukundi, ariko Yesu yahumuye amaso yabo bamubona uko ari, baranyurwa. Yesu yagiraga ngo abategure ibigiye kuzababaho igihe atazaba hari. Icyagaragaye ni uko Yakobo ari mu bishwe mbere, ndetse Yohani we yagiye ababara cyane ubwo yagiye abona ibyo byose, akabona izindi ntumwa zicwa, waza gupfa nyuma, nabwo n'ububabare kubona abantu mwabanye, abantu mwakoranye ubutumwa bapfa, uwo gasigara nabwo n'ububabare bukomeye. Umwe rero yapfuye mbere, undi apfa nyuma, urumva ko bifite icyo bishushanya umwe buryo undi bumoso. Igishimishije ni uko bose bageze mu bwami bw'ijuru. Bakristu bavandimwe, rero Yesu Kristu natwe arimo aradutegura, arimo aradutegura icyazana ngo mubone uko ari, kandi menye inzira yanyuze ajya kuducungura, maze bizatume nanjye aho ari, nanjye nzahaba twibanira neza. Ibyo ngibyo nubiharanira ukabigeraho, ukamenya kwicisha bugufiya, aho yatubwiye ngo umwana w'umuntu ntabwo yaje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe ngo babe incungu ya benshi. Bavandimwe, ijambo rirakomeye. Mu yandi magambo, duharanire kwicisha bugufiya. Ushaka kuba mukuru muri mwe niyigire umuhereza wanyu. Uzashaka kandi kuba uwa mbere muri mwe azihindura umugaragu wanyu. Bamwe batangiye kuvuga ati n'icyubahiro mfite n'amafaranga mfite n'ubwemarare mfite imbere y'abantu, icisha bugufi ya muvandimwe, icyubahiro ni icy'Imana. Nuba muri Yesu Kristu uzabaho neza, nuva no kuri iyi si uzayiveho neza, usiga abawe neza, usanga umwami w'ineza agusanganize neza mu ngoma y'ineza. Bakristu bavandimwe, komeje kubifuriza urugendo rwiza rugana Pasika, dukurane na Yesu urugendo rugana Yerusalemu, kandi nta kindi agiye gukora ni ukuducungura. Yesu yaje kudukiza, Yesu yaje kudukiza, yadukijije icyaha dukiza urupfu, Yesu yaje kudukiza. Turagushimira Nyagasani kubw'ijambo duhaye riduhumuriza. Yesu aka kanya tukweretse abavandimwe bacu impande n'impande barimo baratotezwa nk'uko twabyumvise ku muhanuzi Yeremiya. Tukweretse Nyagasani abarimo baragambanirwa, tukweretse Nyagasani abatakitabwaho kubera impamvu zitandukanye, tukweretse Nyagasani abacu bababajwe n'uburwayi butandukanye, tukweretse ababajwe n'imisaraba Nyagasani y'urushako, tukweretse ababajwe n'imisaraba y'umuhamagaro, tukweretse ababyeyi bacu Nyagasani batameze neza, tukweretse urubyiruko Nyagasani rurimo rurababara, tukweretse abana Nyagasani barimo barababara, tukweretse abatuye isi yacu, tukweretse buri umwe wese Nyagasani ufite ibibazo ugambanirwa kandi ubabara, kugira ngo Yesu umuhumurize kandi umugirire neza. Urakoze Yesu.